ngenda byagura muri ubu buryo Kanyizo ntabwo ndi butinde hari ibintu nkabi muri buka APR itsindwa na El Hilal Omdurman muri Sekafa ko najanga nkavuga ni abantu bose barakariye umutoza ariko uruhare rw'umutoza ni nka 30%. Ibisigaye ni level. Ikipe ya Rayon Sport yasezerera Singida ariko yaba ari surprise ntabwo ndi 100% ku ruhande rwa Ephraim ariko uruhande rwe ndarwegereye. Ndabasobanurira impamvu. Mwabonye performance y'ama equipe ya Tanzania mu marushanwa mpuzamahanga yose bakinye muri weekend. Yego. Ibe Yanga, ibe Simba, ibe Azam, ibe Singida. Aya ma equipe yose mwabonye ko yatsindiye hanze. Ibyo bigaragaza uwa Simba wahita nagenda. Fadru David. Ntabwo se yarayitoje. Yagiye imbere yayo. Yarayitoje. Ahubwo ngo ntiyasubiye no muri Tanzania. Yari yamaze kumvikana. Yanajyanye n'abanya South Africa bane. Itsinda ry'abantu batanu. Ngo baramwinginze ngo ahagume we yaranga nyine yabonaga ikirere kiri kumwereka. Kubera iriya match ya Yanga rega bane yabukoze mu abantu. Komeza. Ibyo babyita ni cya kintu duhora tuvuga ahangaha Kanyizo. Cyitwa ihame rya competition, kongera ireme ry'amarushanwa. Nta kindi. Kuko Ephraim warebye Sekafa, Ephraim yarebye match nyinshi za Singida kundusha, akajya mbwe tubafite agakigi kitwa Kofi. N'umuriro n'amasasu. Rero yagize amahirwe gasa nk'akajya inyuma cyane. Abantu bose bakavuga ati oya Chama arashaje runaka nibiki ugahugira kubuzi. Ariko urebye urwego rwa Mwaku, ukareba urwego rwa Kofi, ukareba urwego rwa Chakei, ukareba urwego rwa Halid, utari Halid Ucho, Halid Idi, Gego bari Gego. Urumva? Urabareba ukabona ko bararusha bari hano. Twe kuvuga batuzi b'amazina. Mu kibuga bafite abakinnyi beza. Bafite umukinnyi w'umutitireri muri equipe nationale ya Togo. Apana ngo yakiniye ngo Togo ya Chani, ngo no muranda 20 ngo itajya kugerageza mu Barabu ngo biranga ngo niyo mpamvu no umutitireri mu ikipe y'igihugu ikina World Cup qualifiers. Muzi neza ko Abedi ari umusimbura muri equipe nationale y'u Burundi. He sometimes play and sometimes do not. Abedi ni titireri. Ejo se ntavuyeyo. Oya ni titireri Abedi. Rero buriya wenda muri iyi minsi zeruka. Niyo zaba ari match 10. Abedi ni titireri. Nuko yaba wenda asubiye inyuma. Ariko Abedi ni titireri. Ni umutitireri w'intamba. Ebyiri ziheruka yakinye imwe indabanda kuri bench. Ariko n'umukinnyi ubanza mu ngabo. Okay, sawa. Sawa. Sibyo ubwo niwe mukinnyi ukina ahantu hakabije kuba heza muri equipe nationale. Pavel twavuze ko ari Meri the best transfer ya Rayon Sport ntabwo agihamagarwa muri equipe nationale ya Congo. Avuga ko yabyanze kubera amakosa ari hagati ya Federation na Ministry ariko na mbere habaramuhamagaraga amakosa yakoraga ashobora kuba ariyo yatumye atagihamagara. Nje ndongera ikindi kintu cyitwa arega tuvuga ngo umutoze yatoje nabi but yatoje nabi contre qui? Gamondi yatwaye championnat ya Tanzania ari kumwe na Young Africa. Gamondi yatsinze Simba Sports Club muri derby yabo inshuro 3 zikurikiranya. Gamondi yajyanye Young Africa mu matsinda ya Champions League bari bamaze imyaka kuva 2008 kugera 2024 harashize imyaka ingana. 26 bari bamaze imyaka 26 batagira mu matsinda ya Champions League. Gamondi yagejeje ikipe finale ya Confederation Young Africa. Gusaba ukuntu bamera iyo bashisetinze izindi ntego ntuzigireho barakwiruka. Na Fedro David agiye yarageze finale. Cyane. Oya Fadru David bari hafi kuzamwirukana. Nubwo bavuga ngo batandukanye yari mu bagenda. Hari buzamwirukana. Rero ikipe ya Singida ifite umutozo ukomeye. Mwabonye muri staff y'abaganga harimo umugore w'umuzungukazi. Sinzi ngo no mu cyegihugu. Ariko ibyo nibyo ni imyumvire simbyemera. Ni imyumvire. Ni kukubona umuzungu ashaka no kuba ari umuswa. Arushwa n'umwirabura. Ariko hari iyo bavuze ngo iyi kipe ifite abato staff technique bose n'abafaransa cyangwa n'abongereza. Uhita wumva ko abo bantu bari yaragiye nyine. Ariko hari igihe umufaransa azameze nka Donadei. Ndumva iyo debate utari kuyumva neza. We nuko wavuze ngo w'umuzungu ngo ufitemo ngo umuganga w'umuzungu. Oya nawe wenyine. Ariko wowe team doctor wawe ntarubwo no kuri bench.
team doctor wawe ntabwo ari kuri bench Dr Charles ndumva amaze iminsi hari uwize hanze ntahari nuko ararwaye icyo nashaka hari uwize hanze Claude uhita imana umvise ingingo yazanye yo kuba udafite na fitness coach ikipe ya Rayon Sport yari ngufi mu myiteguro kuri iyi match gusa hari ikindi kintu nongeraho gituma ntaguma ku ruhande rwa Ephraim. Did Rayon Sport fight at their best? icyo ngicyo ni ukuvuga ngo Rayon Sport yakoze ibishoboka byose tubona ko itsinzwe ariko yakoze ibyayo nyine ku rupapuro Singida yarushaga Rayon ariko si igitangaza k'ikipe iri underdog ku rupapuro. Robin ndumva turi hamwe Robin ndumva turi hamwe Rayon Sport yakoze ibyo yagombaga gukora byose mu kibuga. ni ikipe ikomeye Umutoza yatoranyije neza kurusha abandi yakoze remplacement neza uko byagombaga kuko iriya ni match uba witeze ko umukinnyi ari butange byose birenze n'ubushobozi bwe. Rimwe na rimwe ugasanga reka ngo urugero rwa Gicumbi na APR nibyo twavugaga ejo bundi iyi Gicumbi kinnye gutya kuri APR ushobora kuzategereza iyi match indi nshuro ukayibura ugategereza ko Gicumbi yongera gukina gutyo ukabibura. Icyo nicyo cyashobokaga kuri Rayon Sport. Ephraim wavuze ko Rayon Sport yatanze ibyayo byose. Ephraim icyo sinkebe niko wavuze Rayon Sport we wakoze declaration uvuga ko wanabivuze mbere uvuga ko Rayon Sport yatsinzwe bike. Oya niko Ephraim yavuze ko Rayon Sport ngo yashimye Imana ko nkurikije ibiriho nkurikije ibyo Rayon Sport ifite kuvuga kuri kuvuga bimwe na yego turavuga bimwe kuko ibyo byo kuvuga ngo iratanga byose nirwo rugero rwa Gicumbi ngo Gicumbi biri yiba yatanze tutazongera kubona probably kuriya niko ntabwo babiri kuri level yabyo ahubwo Rayon Sport kuki tatanze ibyo ngibyo rimwe na rimwe biba bitari kuri level y'abakinnyi. Ibyo icyo nshaka kuvuga Fabrice amakosa yakoze nariya umwana uvuye muri junior wari utarabatitirere muri shampiyona yo mu Rwanda biriya kubikora kuri Singida ugomba kubyitega ahubwo kugira performance nziza nk'izo wenda amaze iminsi nk'izo yakoze mu gice cya kabiri kuri Kiyovu biriya nibyo biba bigomba kugutungura. Uyu mwana bigenze bitahise ahise aba mwiza gutya aho nari ngikomeza ngiye nemera ko natanze urugero rwo kuri APR muri Sekafa umutoza wa Rayon Sport hari ibyo atakoze neza ariko byajuwe role nto byajuwe role nk'iya 30% level n'ibiki byo bisubiramo ariko ugende yibaza Rayon Sport ipanze neza igororotse umutoza agakora remplacement neza tacticomaka ukabona ko ari byo hari icyo byatanga kuko wabonaga kabisa hari icyo byatanga mu mikinire burya football ntitukarebereza irita gusa ashobora no kuyipanga neza ikanakina neza kurusha uko bakinnye kwa gatandatu bakanatsindwa byinshi ibyo rwose nta kibazo ariko turareba ariko Rayon Sport yakinnye nabi ntabwo ari muri match ngabo niyo mpamvu mukanya gato Ephraim ari gutanga report ya match ugendeye ukuntu byagenze iki cyambitse twabonye Rayon Sport niyo muravuze nti twabona ko muri miti ya kabiri at least nubwo yakoze amakosa mutoza mu bakinnyi abanjemo badama abo bande ari bukorera remplacement nk'ebyiri zinajyanye nuko turi kubona Rayon Sport yagakiye muri miti ya kabiri ibyo ntabwo byabaye ikindi ku mahitamo y'umutoza aho ngewe mba navuga ntitwavugaga umunyezamu bashyizemo uvuye mu mvune utaranakinnye pre-season inde uriya munyanjeri muri Singida hakora umuzamu mwiza ugiye gukina n'aba bahungu urimo urabibona urashaka no gukina imipira miremire Kabange yaba mwiza Fabrice yaba mwiza ariko se kushaka kudegaja ukaba ufite umukinnyi muremure Yusu kuki utamushyizemo aho ni hamwe basa niwe twabigarutseho. Ikindi ugiye muri press conference ya nyuma ya match uravuze ngo Jezi impamvu ntamushyizemo ngo numukinnyi uri offensive ngo kurusha Fabrice ngo Fabrice ni umukinnyi udefend wakoze ayo maramplacement yose. Jesus turamuzi uko yakinnye. Jesus wabaye mwiza kuri Yanga abantu bakamu tweetinga abayobozi muri federation ba engineers ntabwo yabaye mwiza kubera kudefend kandi haraho byageze ukeneye nabo ba winga wahashyize Yves umuwinga Yves numwataka oya hari iminota 90 irarangiye wayikinnye ukeneye igitego kuko hari igitego ku minota 25 ariko gakina udefend kubera iki urumva ko Ephraim wa umwanya we Denatire numwanya we kuri winga Kitoga winjijemo kuri winga asimbura Yves ntabwo ari umwanya we akina muri mediane akina muri mediane
Ephraim rero urumva ko Byari gutanga abagabo. tujya guhuza ku ngingo turi kuvuga nuko umutoza wa Rayon Sport hari ibyo yangije kandi byanafikse Byinshi. byangije rezita hari ibyo urumva abayobozi baba bakoze muri kuko recruitment na cya mu kintu kubaka ikipe hari n'amakosa ya mbere ahoraho mu makipe hafi ya yose yacu sinzi niba- bihita bigaragara ku ruhando mpuzamahanga tukibeshya ngo twatsinze polisi twatsinze kiyovu twatsinze amagaju mukura yadutsinze tukibeshya ngo shampiyona yarangiye duhatana cyangwa se twagitwaye inshuro 5 tukibeshya ko dukomeye tukarekirita uko twiboneye none se ntutekereze hanze ariko nanone twibaza bikaguta amazi tukavuga ngo dufite abadefanseri ngo nta nubwo dukeneye abadefanseri b'abanyamahanga wajyayo hanze ni 3 ni 2 ni 3 bagucenga urya ibyatsi Ephraim Kayiranga. ukavuga uti omborenga nzamugarura nta kibazo uyu nguyu azakina yajya hanze ibyatsi akabiri turarusha ayo ni amakosa dukora mu myubakire ntajya nemera ko abavuga ko ari ubukene sinemera ko ari ubukene ntabwo aba bakinnyi amafaranga mu Rwanda dutanga aba bakinnyi ntabwo ari bo beza twabonye ahubwo system ya scouting icyo ni kimwe ubuyobozi ntibakumve tuvuga kuri match gutya nk'iyi ngiyi imwe ngo batadeyo nabo bagende begame bumve ko ari shyashya baba barakoze amakosa mu migurire mu myubakire y'ikipe hakaba amahitamo y'uwo mutoza icyo nticyagaruka wenda bakoze nyine amakosa ariko ariko turebe ko abo bafite nibo bazakoresha nibo bazakoreshwa nta cyahinduka turebe bahari rero bakoreshejwe neza ngerega ngabo nanarebye n'ira system umutoza yakinnye yabane yabikoze kubera ko ari ubusabe bw'abayobozi yabikoze asa nk'uhimana uburyo yikinishije nyine wabonaga ari ibintu arimo kuva gutoza byase avuga ati n'uguhimana ntibimbarweho nakoze ibyo bashaka nta kibazo ariko ngabo twarimo tubara imibare turi kuva tuti Kitoga niba uri umufana wa umuhiruka ryarakina match Kanyizo umukinnyi witwa Adama Bagayogo kuva pre-season yatangira kuva uyu mutoza yabo mutoza wa Rayon Sport yamubanjemo match imwe kandi nayo yasanzwe si muhangara batsinda muhangari umva batsinda match muhangari imwe Rudori none ahantu hakomeye kwitara ukeneye intsinzi aho bikomeye aho ukeneye kuzana Umushyizemo- abeza kurusha abandi umushyizemo hariya. bashoboka Rayon Sport ifite ikibazo gikomeye yego Ephraim nabivuzeho by'abakinnyi uzi ko Rayon Sport bajya kurengura baro abakinnyi bose bagahita bitaza kwirukanka yego nagayo nta kibazo nta mukinnyi nka mwireke bafite wakabaro orazana sefu ngo nyine wowe yimereze wowe nujya ndayikontorora dushaka urajya igisubizo kubaka ikipe uwo muntu ntawe uzane sefu kuri bukuru ntabwo bukuru yawe umutwara banganya imyaka n'imbaraga sefu mu bituma imbaraga uzamubona. zigabanuka mu bituma imbaraga Ntabwo ari zigabanuka imyaka. sefu hari ibyo atarakoresha cyane bukura murusha okay bajya kwegerana ibyo nibyo bizagushuka muri shampiyona y'u Rwanda rero si Rayon Sport gusa ifite umufana chape icyo nicyo kintu Rayon Sport ifite yana ikipe Aho iri babonye ko- ikipe iri hasi ifite umutoza uri hasi ihekwa n'umufana habonye ko Kabanga yaratsinze igitego mu match igiye kurangira ntugire ngo Singida yari gukinira Adet Football itabona stade yuzuye Rayon kuri Sport ntiyari yuzuye Asumani avuyemo hari umukinnyi bashyizemo nawe bari Bari basoje Kabanga yarateretsemo match igiye kurangira mw'abantu ubwo rero match ariko yitima kabanga bayitanze oya pe Kabanga bayitanze Kabanga ni ariko ntarava kuri Kabanga hari mu bakinnyi bare bagerageje ko tumaze igihe tubivuga bategereje iki ngo baruhure Serumogo ariko se aragendera no mukabyara mwe abo Kabanga ari bwimuka ajye kuri kabiri oya Yusudi yanyagiye muri axe Kabanga ajye kuri kabanga agiye kabiri Kabanga ajye kabiri pe ko Serumogo ntabwo agerayo ntabwo atera cross nta kigerayo ahantu hose arawufata akajugunya ariko rero mwabagabo mwe Serumogo nta defend hari karite ya Asmani yatumye mbona Asmani gukina na Poitrine igituza jugunya muremure akaba ufunze n'agatuza Asumani akabarwanye nabo abaye arwana nabo niki kintu gituma niki kintu gituma Rotifi agitsimbaraye kuri Serumogo adakora izindi mpinduka ni kapiteni ikindi ko gatatu Fabrice yamunaniye bizagenda bite kuko si kibazo cya Lotfi Erega n'umukinnyi wo muri Axe na sezi ishize Fabrice kuri gatatu yakinaga kuri za Muhazi yari yabuze aho ahagarara hari match yamazi narebye kinnye nabi pe Vipers yari yabuze aho ahagarara rega umuntu umukinnyi wo muri Axe kandi nawe bagukuye muri Axe bagahita bagushyira kuri gatatu kuriya umuntu uko ukinisha imoso ntugire ngo ni ibintu byakorohera n'abakinnyi b'abahanga barabyanga ariko mananye bakuru turi muri karansi y'abakinnyi bakina kuri kabiri muri Rwanda umburengana Serumogo bagendeye rimwe urumva rero ko uyu mukino gutsindwa kwawo nta kibi itatsindwa ariko Rayon Sport ubwayo bifitemo uruhare rugaragara abayobozi ntacyo batakoze batanze prime ariko nyakubahwa coach
afahamiya nta kintu wafashije Rayon Sport kuri iya match icyo wifashije ni iki se ni ukwicara kuri bench ubwo match yararangiye baritegura returu Ruben araje atubwire araje bitubwira mu kanya